Dore ibintu Yesu yavuze, nituramuka tutameze nkabyo ntabwo tuzigera twinjira mu bwami bw'Imana uko byagenda kose. Dore amagambo muri Matayo yavuze, aravuga ngo: "Ndababwira ukuri yuko nimudahinduka ngo mumere nk'abana bato, mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru." Aya magambo ubwayo yivugiye ni amagambo adasaba ko mubanza kujya kunegosiya ngo: "Mana, ngo none se biramutse bigenze gute?" Yaravuze ngo: "Nimutamera nk'abana bato, ntabwo muzinjira mu bwami bwo mu ijuru." Ese kubera iki yatanze urugero rw'umwana muto? Kuki atavuze ngo nitumera nk'abantu bakuru, cyangwa se nitumera nk'abantu bari serious? Ati: "Nimumera nk'abana batoya, mukwiriye kumera nk'abana bato kugira ngo muzabone ubwami bwo mu ijuru." Kubera iki abana bato ari bo yavuze? Uzarebe, abana batoya barubaha, bemera kwigishwa, bemera guca bugufi, barishingikiriza. Ese mu buzima bwacu twemera kwishingikiriza ku Mana mu byo dukora, mu byo dutekereza, mu byo tuvuga, mu byo tureba? Ese twemera ko Imana itwigisha? Ese twemera guca bugufi Imana ikatuyobora? Umwana mutoya ntabwo yiyobora, baramuyobora, kuko ababyeyi nta handi hantu aba yiteze amakiriro, aba yemera ko ababyeyi ari bo bamuyobora. Ese turemere tureka Imana ikatubera umubyeyi? Ese turemera Imana, ubushake bwayo akaba aribwo buba ku buzima bwacu? Ese turemera Imana akaba ariyo ituyobora? Ijambo ry'Imana rivuze ngo: "Nimutamera nk'abana bato, ntabwo muzigera mwinjira mu bwami bw'Imana." Mureke Imana itwambike imbaraga, njyewe nawe twambike imbaraga kugira ngo turusheho kuba abana batoya, kugira ngo twinjire mu bwami bw'Imana. Shalom, shalom.